Ya chérie, bite? Kwiga gitari ariko ntabwo biba byoroshye. Gusa ariko akamuhoza nyine wandutiye bose, ariko urabona ko mba ngerageza kabisa. Nanishimira nyine, ewa, ibyo nagezeho kabisa sha, ewa. Ariko chou, wowe iyo ureba bino bintu nakoze, urabona atari ibintu by'ubwenge kweli? Wavugisha ukuri, wowe urabibona ute? Wowe dore njye nihingiye imbuto, mpinga ikintu cyitwa amashu, urumva? Mpinga amashu, ndangije ntera na zana kamera ubereke gatoya, ngiza hino kamera. Mpinga na poivron na céleri nako urabona ko izi ngizi ari céleri nziza zishishe cyane. Ndangije mpinga n'amashu. Reba aya mashu, reba aya mashu kabisa nahinze, urumva? Ewana, ariko noneho ikintu gishimishije kirenze ni ikintu cyitwa poivron. Ewana, poivron, reba iyo poivron, reba iyo poivron kabisa. Itungaye kamera bagira ngo wenda ntakubeshye. Noneho reba iyi ngiyi, noneho yo ubwayo ishobora gupima ikiro. Urabona ko nk'iyi ngiyi ishobora gupima ikiro. Urabona poivron wanjye? Urabona poivron? Noneho ikintu gitangaje, chérie, ni uko izi mbuto zose nazihinze hasi kuri sima. Aha ni mu rugo kuri sima kabisa. Tunga hano kamera hasi rwose, urabona ko ari kuri sima. Icyo nikoreye ni ugufata agafumbire nkagashyiramo igitaka, ubundi nkateramo imbuto, nkazitaho, nkazivomera. Ariko reba uyu musaruro, ngwino nawe ubanyereke uno musaruro. Reba izo poivron, reba izo poivron, ewa, imwe yenda gupima ikiro. Uyu ni umusaruro nyine, ewa. Ndabona ari ibintu bishimishije, ariko ntashaka kwihererana abandi bose kabisa. Ntihakagire upfusha mu rugo nyine espace afite mu rugo. Ushobora gukora utuntu nk'utu kandi tugatanga ibisubizo. Niba ufite poivron, nkagira céleri, nkagira amashu, nkagira idodo, nkagira buri kimwe, imbuto zose, ubwo se urumva, ewana, ni économie imwe ya danger. Reka nongere nicurangira ahubwo, nubwo byananiye rwose. Nshaka gufata ikintu cyitwa gucuranga. Burya nubona umuntu ari gucuranga gitari, urumva, jya ko uwo muntu ari umuhanga, bro. Byo no kumenya gufata note, no kumenya gufata ikintu cyitwa note, No kumenya gufata amanota ntabwo ari ikintu wavuga ngo kiroroshye, ntabwo ari ikintu cyoroshye kabisa. Wallahi kabisa, urumva nzi gufata umurya neza. Aya ya gusa wenda reka mbabwire mu by'ukuri, ewa, ewa, iyi ni poivron kabisa, birashimishije. Sha, nizere ko utazongera rwose kugura poivron kabisa. Birakemutse, birakemutse burundu ya.